bantu bakunda kubetinga ubu ngubu mwashyizwe igorora. Ubu ngubu ushobora kuba wabetinga udafite internet, telefone yose waba ufite. Icyo usabwa ni iki rero? Waba ufite telefone y'amatushe, waba ufite telefone yari yose, mu gihe udafite internet ushobora kuba wabetinga ku mikino ya football. Ababikoze ntabandi ni ya company bita Winner. Icyo usabwa ufata telefone yawe ugakanda akanyenyeri 899 urwego ukemeza ugakurikiza amabwiriza. Icyo gihe wabasha kubitsa amafaranga no kuyabikuza yo wariye mu kanya nk'ako guhumbya, atari ngombwa ngo kubetinga birasaba internet. Gana Winner cyangwa se ukanda akanyenyeri 899 urwego, ibindi byose birikora. Tubetinge mu rugero. Abami ba kera wibuke abakobwa icyo gihe bashyingiraga abami ni abakobwa bakiri bato 13 4 5 byibura na 7. Kuvuga ngo uri mu myaka 23 5 uzabaze na ba mama wanyu cy'abanyu gukuru banyu babashakaga bafite 17. Umukobwa wago ufite imyaka 27 wabaguru umukecuru subwo umwami yamukoresha iki? Bibaramubwiye atoyegi umusore nago twagushyira ugafite igikabyo cyinshi. No kuvuga ngo muri iminsi abatetsi banyabo yagiye gutekera banza kareba imyaka yo kumenya ibyo gutekera. Kuko ibiryo umuntu mukuru akunda sibyo twana bagaburira ibiryo biryoshye bizima bakagaragaza ko bibishye kugira ngo baguca amande batware nk'umwana wo muri urwo rugo rwabagaburiye kandi urugo rwa guverineri cyangwa se bo babanje. Twigeze kubona muri PPS episode ya mbere kuvuga ngo twatanze itegeko ngo abatetsi bose bo kwa guverineri ngo nimba bashaka kubaho bahunge kugira ngo baze kwiyenza. Nyine avuye muri wa mwaka w'umugore afite ijambo 2025 ahita babwiriraho ibyo biryo ntimwigeze munabiryaho. 만약 그렇지 않다면 ni gute muvuga ngo birabishye ibyo bintu ntago ari byo? 단상엔 자연 그대 ibyo biryo bibari ndaka kumwica n'abantu yatekeye ibiryo binaryoshye barabihakanye bari bagiye kumwica ari abayobozi baciriritse. Ibaze noneho umwami kuba yakubise umwami. Urumva abakobwa bo muri iyi myaka iyi ngiyi turimo, iyo ufite imyaka na 30 ukigaragara nk'umwana muto kubera kwiyitaho, gukora siporo, gutinda gushaka ibintu nk'ibyo byose. Kera rero kubwira umuntu ufite imyaka 27 abona usa kuriya ukiri mwiza. Sasa uyu mukobwa ndagira ngo umve ikindi kintu impamvu mfashe pause. Bivuze ngo uyu musore uyu mukobwa yize mu mateka ubwami bw'uyu musore uko byagenze, ubwicanyi bwaje kuba ku bwami bw'uyu musore nubwo butaraba. Bivuze ngazi byinshi n'uburyo abayobozi benshi bagiye bigumura kubera ko umwami yajyaga anyuzamo akaba yatwara nk'abana baba akajya kubagira inshoreke. Sasa uyu mukobwa atangiye kuvuga ngo agiye gutwara umwuzukuru wa guverineri, ndetse niyo mpamvu ibi byose byaje guteza bwa bwicanyi bwaje kuba mu mateka ku gihe cy'ubuyobozi bw'uyu musore, ariko ntabyazi. Bivuze ngo ni nkuko wasubira inyuma ku buyobozi bw'umuyobozi uzi nawe uzi wari we wese ubizi neza ko uwo muyobozi mu mateka wize ko yapfuye 9 kangahe ibizamubaho byose ukaba ubizi, ariko watabizi yarigize nyine umuntu urenze ubwe mukuzi ku mutima. Ati uwo mwami wa kera wabayeho yari umunyagitugu, ati yari afite umugenzo w'uburaya n'ubuhesi bwo gukunda abakobwa, ariko akitwaza ngo ni mu buryo ngo bwo